Muraho neza nshuti z'akadasohoka. Mbere yuko dutangira, ndagira ngo mbibutse mwibuke gukora share, mukore subscribe, mukore na like. Izi nama, iyi migani, uruhererekane rwayo ribashe kugera ku bantu benshi. Yuzuyemo impanuro, yuzuyemo inama. Abanyarwanda, abakurambere, abagenuzi, incabwenge bagiye bifashisha kugira ngo babashe kugorora sosiyete nyarwanda. Ni ahanyu rero, ni ahanjye ngo tugerageze gukora ku buryo bigera ku bantu benshi cyane. Mbacira umugani, mbabambuze umugani: n'uzaturuka ikantarange azasanga ari ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzivure. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Umugani tugezeho uyu munsi witwa Mugabo uruta abandi. Mugabo uruta abandi yibereye aho, amaze gushaka umugore we, babyarana abana b'abahungu. Umwe amwita Mugabo urusha abandi akamaro, babaho. Bukeye umugore arapfa. Umugabo we yigira inama yo kudashaka undi mugore, agira ati: "Ejo ntazamuzana akamfatira abana nabi." Abana barakura baba abasore. Bukeye se ababagira inka, arababwira ati: "Bana banjye, muzi ko nyoko yapfuye mukiri bato, nanga gushaka undi mugore wa kabiri ngira ngo atazabafata nabi. Nemera kwitekera kandi ndi umugabo. Ibyo byose mbyemera ngira ngo muzakure kandi muzigirire akamaro, nanjye mukangirire. Cyo ngaho namwe nimumbwire icyo muzamarira." Bose bamubwira icyo bazagenda bamubwira, ibibazo bamumarira, ariko bose bakavuga ati: "Tuzagukiza." Mugabo urusha abandi akamaro uwo aricecekera. Abandi baramubaza bati: "Impamvu itumye uceceka abandi bavuga ni iyi?" Arabihorera, nabo bamwima inyama baryagaho, bati: "Nta kamaro ke." Bukeye se yongera kubabagira indi nka, noneho ababaza uko bazamukiza. Bongera kumubwira ko bazamukiza, umwe mu buryo bwe, undi mu buryo bwe. Bose barahetura. Mugabo urusha abandi akamaro araceceka, nka kumwe yabigize mbere. Noneho mugabo uruta abandi, ari we se wabo, abonye bigenze gutyo, noneho ba bana abona beguye ibanda, batangiye gukubita wa mwana wanze guceceka. Rega aho baramwirukana, ariko ngo mu kwiruka ashikuza ibiti by'inyama bari bokeje, arabyirukankana, arabasiga. Mugabo uruta abandi akamaro aragenda. Urugo agezemo agatanga igiti cy'inyama, bakamuha umutsima akarisha. Ajya kwihakirwa ahandi. Umugabo yari ahatsweho aramubaza ati: "Witwa nde?" Undi ati: "Nitwa Mugabo urusha abandi akamaro." Ati: "Wampaka nakugirira akamaro." Undi ati: "Ese umurimo ushoboye ni uwuhe?" Undi niko kumusubiza ati: "Wampaka wagira uti umurimo nshoboye ni uwo kujya ngutwaza inkono y'itabi aho ugiye hose, tukajyana." Umugabo ati: "Gendere, sinshaka umuntu wo gutwara inkono y'itabi gusa, abo si babuze." Mugabo urusha abandi akamaro aragenda, ajya gukeza ahandi, ababwira nka kwa kundi. Aho ageze hose nabo bakamuhakanira, bakamusubiza nka kwa kundi. Kera kabaye ajya gukeza ubuhake umugabo w'aho yangariraga nyine muri izo mpugu yagendaga acamo. Niko kugendera amazi ati: "Harya witwa nde, mugabo urusha abandi akamaro? Koko se uranduta? Uruta n'abandi? Umbwira ukuntu uruta abandi. Ese n'umwami uramuruta?" Undi ati: "Ndamuruta, nawe ndakuruta." Shebuja ati: "Ngwino ngo ngushyire umwami, uvuge uburyo uruta umwami." Mugabo urusha abandi akamaro ati: "Tugende." Ubwo yari afite umugaragu we akitwa Mpatswe n'umugabo. Erega aho arajyana. Bageze ibwami, shebuja aramurega ati: "Dore uyu mugabo yiyise Mugabo urusha abandi akamaro, ngo aruta abantu bose, ndetse nawe ngo arakuruta." Umwami ati: "Ni koko?" Mugabo urusha abandi akamaro ati: "Ni koko, ntago abeshya, ndabaruta bose." Umwami ati: "Sinkwica, guma aha ngaha, nzitonda menye kuri umugabo uruta abandi koko." Mugabo urusha abandi akamaro ashimwa n'umwami. Bukeye umwami abwira Mugabo urusha abandi akamaro ati: "Genda ujye gufukura ririya riba ryasibye, urifukure neza." Iryo rikaba ryari ryararenzweho n'ibiti n'amasuri, nta kintu kikihakorerwa, amazi yarasibye rwose, harabaye ishyamba ry'inyamaswa zose. Nuko. Mugaburushabandi aragenda ari kumwe na wa mugaragu we Mpatswenumugabo. Ibiti barabitutira, inyamaswa barazica, barazibaga, impu zazo barazibamba. Iriba barigeraho, bararifukura. Barangije batuma ku mwami ngo naze arebe, azane n'inka ze zishoke. Umwami abwira abashumba, bashora inka kuri rya riba Mugaburushabandi yari yafukuye. Mugaburushabandi n'umugaragu we batahana n'inka zikutse, bazana n'impu z'inyamaswa bishe, bazimurikira umwami, barazimutura. Umwami arabashima, abaha inka. Mugaburushabandi arongora Nyirantare. Mugaburushabandi arongora Nyirantare. Bukeye umwami abwira Mugaburushabandi ati: "Ushigaje kunkorera umurimo umwe." Ati: "Hariya hari umukobwa witwa Nyirantare, iwe nta muntu uhagera, uzajye umunzanire." Mugaburushabandi aragenda, ajyana n'umugaragu we Mpatswenumugabo, bagera ku mugezi barambuka, ntibagira umuntu ubatangira. Baragenda no munsi y'urugo kwa Nyirantare, bahasanga umugore w'agakecuru. Mugaburushabandi aramubwira ati: "Genda umbwirire Nyirantare uti mufungurire, ari akayoga, ari agatabi, mbese icyo abona cyose, uti kandi nibumara kwira urabona umuraza." Agakecuru karagenda no kwa Nyirantare, karabimubwira. Karangije wa mukobwa ati: "Urambeshya, umuntu yagera hano aturutse he?" Ati: "Ko uramenye neza icyo uwo muntu asaba cyangwa icyo umuntu ashaka." Agakecuru karagenda, kabaza Mugaburushabandi kati: "Arampakaniye kandi asa n'ugira ngo ndamubeshye." Mugaburushabandi ati: "Noneho reka nohereze umugaragu wanjye Mpatswenumugabo." Aramutuma nk'uko yari yatumye wa mukecuru. Mpatswenumugabo aragenda, asohoza ubutumwa nk'uko shebuja yari yamutumye. Umukobwa amuha amafunguro yo gushyira shebuja. Mpatswenumugabo aragenda, asohoza ubutumwa nk'uko shebuja yari yamutumye. Umukobwa nawe amuha amafunguro yo gushyira shebuja, nawe baramufungurira, aragenda. Nyirantare yungamo ati: "Naza azasanga namuteze imishito y'impindu iturutse mu bikingi by'amarembo ikagera mu gitabo." Ati: "Kandi nayikandagira nikamushitse akayishikuza, nzamurora mu benge, nzamutega abakobwa bari mu nkike y'epfo, nabacaho nzamubenga." Nuko Mpatswenumugabo aragenda, abwira Mugaburushabandi ngo naze. Araza no mu bikingi by'amarembo kwa Nyirantare, ahasanga imishito y'impindu, arayikandagira, arayivunavuna, ntiyashinguzamo n'umwe, arikomereza. Aratwaza, aca hagati y'aba bakobwa, nabo ntiyabarora. Araza ahobera Nyirantare, amutera umwishywa, aramurongora. Ku bakiri bato, kurongoza umwishywa bwari mu buryo bwabagaho kera ku muntu w'umukene cyangwa se undi muntu wese bitabaga byashobokeye yuko yabasha kubona inka ngo ayikwe cyangwa akoreshe ubwo bukwe muri ubwo buryo nyine bwari busanzwe. Rero yafataga umwishywa, akawuhekenya, akawugucira uri umukobwa, yabaga agukoye akaba arakurongeye, bikaba birarangiye, nta kundi. Iyindi mihango yakurikiragaho nyine waremeraga ukarongorwa, byari byemewe mu gihe cya kera. Nawe rero niko yabigenje. Nuko rero umukobwa aremeye aho, ararongowe. Nuko umugaragu we Mpatswenumugabo nawe arongora umuja wa Nyirantare, nawe wari warigometse hamwe na nyirabuja. Abagaragu ba Nyirantare baza kumenya ko Nyirantare yarongowe. Hashize iminsi, Mugaburushabandi agaruka ibwami. Umwami abaza uko byagenze, undi nawe amubwira uko yarongoye Nyirantare. Umwami akaba yari yaramubwiye ko naramuka amurongoye, akabona ko koko Nyirantare arongowe, azamugororera akamuha inka. Nuko Mugaburushabandi aratunga, aratunganirwa. Mugaburushabandi akiza ababyeyi be n'abavandimwe be. Biratinda, Mugaburushabandi ahura n'agasimba. Ati: "Witwa nde wa gasimba we?" Ati: "Nitwa Gatimbatimba." Biratinda, Mugaburushabandi ahura n'agasimba. Ati: "Witwa nde wa gasimba we?" Agasimba kati: "Nitwa Gatimbataka, maze ngashobora byose, nta kintu na kimwe kinanira kibaho." Mugaburushabandi agaha inka ati: "Ngaho genda uterure uriya musozi ntuyeho, maze uwunterekere iwacu aho mvuka, ntahe nsanga abacu." Bukeye Mugaburushabandi asanga agasozi yari atuyeho karagiye iwabo. Nuko Mugaburushabandi arahaguruka, asanga bene se na nyina. Usanga barabaye nabi, baratindahaye, ubuheri bwarabishe, inzara yarabarembeje, nta nka, nta kintu gisigaye, ariko bo baramuyoberwa. Ariko arababanira, arabakiza, bo bakibwira ko ari umugiraneza wabagobotse, kuko batari bazi ko ari wa muvandimwe wabo. Bamaze gukira, ababwira ko ari umuvandimwe wabo, uwo bigeze kwirukana ngo ntiyavuze icyo azabamarira n'icyo azamarira se. Sinjye wahera, hahera umugani. Muri uyu mugani wa Mugabo Urusha Abandi Akamaro, Mugabo Uruta Abandi, igice cya mbere. Umugani bavuga ko witwa Mugabo Uruta Abandi, ariko bakavugamo cyane Mugabo Urusha Abandi Akamaro. Muri uyu mugani Mugabo Uruta Abandi, igice cya mbere niko wiswe, ariko mu ko bavugamo cyane inkuru za Mugabo Urusha Abandi Akamaro. Mwumvishe uko yabayeho, ubuzima yaciyemo, ariko bikarangira yitaruye. Inama twakura muri uyu mugani igice cya mbere ni ukudasumbanya abantu. Uri umubyeyi ugiye guha abana umunani, uri umuntu ufite icyo ushinzwe, ugomba kugabanya abandi, umuntu ufite inshingano runaka, usabwa kuringaniza abantu igihe ibyo bagenewe guhabwa byose bingana. Ntugasumbanye abantu. Si byiza rwose ko usumbanya abantu. Barengere, biteho, barwanira ishyaka. Umubyeyi rero yakoze byose ibyo yashoboraga gukora, yicaza abana, abasaba ibyo yagombaga kubasaba, ariko nubwo igihe cyo kubafungurira ngo abana banze gusangira na mwene nyina. Abana bo bashobora kubikora, ariko wowe nk'umubyeyi ugomba kurwana ishyaka. Ntuba wamenya nyine igitumye umwana yitwara gutyo, ahubwo ukagikurikirana bucece, ukazamenya iyo mpamvu. Ndabagira inama rero ngo ntimukajye musumbanya abantu, ntabwo ari byiza. Inama ya kabiri twakura muri uyu mugani ni ugutinyuka ntuheranwe n'amateka y'umuryango wawe uvukamo. Hari igihe amateka yawe waciyemo aba asharira, ari mabi, udashaka no kuyumva, udashaka no kumva aho bayavuga, ariko ndakugira inama yo kudaheranwa nayo. Nk'uko Mugabo Urusha Abandi Akamaro yari avuye iwabo bamwirukanye, bamukubise rwose, aho ageze yakwaka ubuhake. Kwaka ubuhake ni nko kwaka akazi ko gukora, gukorera umuntu, akwaka itubuye cyangwa ubuyaya cyangwa undi murimo uwo ari wo wose wakorera umuntu, akajya kumenyera igihembo. Aho akatse bikanga, ariko yagomeje kwishakamo ibisubizo, iyo amateka y'iwabo arayasiga, kugeza ubwo yaje kuvamo umuntu w'ingirakamaro, akigirira akamaro, akagirira akamaro n'abaho yagendaga anyura bose. Iya gatatu twakura muri uyu mugani ni ukumenya ko gushaka ariko gushobora. Gushaka niko gushobora. Mu Gifaransa baravuga ngo "Vouloir, c'est pouvoir." Ishakemo imbaraga, ishakemo umuhate, ishakemo ubuvumbuzi. Wikwicwa n'agahinda, wiheranwa n'agahinda. Muri wowe harimo imbaraga, muri wowe harimo ibisubizo. Waratawe, warasizwe, warirengagijwe. Wiryama, wisinzira. Aho abandi biruka, aho abandi bagenda n'amaguru, usabwa kwiruka. Aho baryamye ukabyuka, aho birukanka ugakwetura, ukiruka kibuno mpamaguru. Nibwo buryo bwonyine bwatuma uva mu kibazo urimo. Inama ya nyuma twakura muri uyu mugani ni ukutagira inzika. Mugabo Urusha Abandi Akamaro, nk'uko izina rye koko ribivuga, yarahagurutse aragenda, arahirwa, ariko aza kuzirikana ati: "Mbega bene data, mbega data, byagenze gute?" Asubirayo, kandi ageze yabagirira neza koko, arabateturura, barongera baba abantu. Ngo yasanze inka zarashize, asanga ubuheri bwarabishe, amavunja yarabishe, ariko arabatunganya, inka ziragaruka, arabagabira, barongera barakira, baratunga, baratunganirwa. None wowe umuntu arakugirira nabi, umuryango waragutaye se, umuntu araguhemukiye gatoya, ugatangira gutekereza kumugirira nabi, kumwitura iyo nabi yakugiriye. Nta na rimwe inabi yiturwa indi, oya. Ahubwo inabi uyitura ineza, ineza ukayitura iyindi neza. Ukomereze muri uwo murongo rero. Ni nacyo Abanyarwanda bacaga imigani bashaka kugira ngo bahugure umuryango nyarwanda. Ibyo tumaze kumva byose rero byakusanijwe kandi byandikwa na Musenyeri Aloys Bigirumwami afatanije na Padiri Gafuku, bisohoka mu mwaka w'1971 ku Nyundo. Mukaba mwabigezwagaho ntihagire ibiganza bijya bituze, Indashyikirwa Rwema rwa Rukeratabaro, Inkotanyi y'Iminega rwa Gitinya, Imbonezamakuza rwa Bishema, Muganje w'Indeka ya Nyirimigabo, nkaba Rubimbura ibanze rwa Rutagwabira, Nyundo inyonga abahinzi. Ndi ishema ry'u Rwanda, rwabize inka rwabiza bugwi, nijye biheko by'abatabazi.